Agenda atera amabuye abanyeshuri, yabasaranye, nanjye ubwanjye yansaranye, ibikoresho byacu yarabimenye, abamotari ari kubatangira. Ndi kwibaza biraza kurangira gute se? Ubu nta kuntu mwamugirira imbabazi? Oya, oya, we mwana wacu w'umunyamahanga. Nubu ari kunyirukanka. Bikarangira nk'ibyo miliyoni 25 akaza mu Rwanda. Yambwiye aribyo yamaze kumpa, urabyumva? Yambaye 7000 by'amadolari, urabyumva? Ndabyumva. Ubanza utora, ufata agatongo nkwereka acururuke. Mfata agakoni. Ufata agakoni aho ngaho. Ako ariko kose se, ariko se aratuma ngafata arako mbona ariko nyirukankana muga, wabitewe n'iki? Nakoze iki? Wabitewe n'iki? Kuki Ko ndi hano mu muhanda? Ziriya miliyoni zose? Basi nambabarire, niwe wabinkoze bino. Baranyishe kunze ba Kigali News 250. Uyu mukobwa ngo yibye miliyoni 25, none byamugarutse neza. Wayiba neza, amafaranga yashyize he? Oya, ntabwo nzongera kwiba. Yes, nongeye kubaha ikaze, bakunze ba Kigali. Muri aka kanya rero ni ku mugoroba, ni ku masaha ya nimugoroba, abana bari kuva ku ishuri. Nari nibereye muri gahunda zitandukanye, ariko ngiye kumva numva umuntu arampamagaye. Hari umupapa wibera muri USA, ndavuga muri Amerika, yarambwiye ati hari umuntu wangiriye nabi, ariko uwo muntu aza kumuza n'undi muganga, aza kumuza n'umuganga ambwira ko aho uwo tamukana mwana ntabwo gufata nyura inyuma naribe, aza kumbwira ati hari umuganga uri mu Rwanda, dufitanye gahunda, yambwiye ko uwo muntu agomba kumumanira. Uwo muganga ni umuganga ukorera i Rwamagana, wenda nawe ndatwa nomero yereka nkurikirana ibijyanye n'iyi nkuru. Ni ukuvuga ngo rero ndi hano kubera ko uwo muganga yaje kumbwira ati genda nk'umunyamakuru wifatire inkuru, kubera ko hari umukobwa wakoze amahano, ngo mbe nanjye mbe namuhana. Nyamara kuhagera namaze kugira ahantu umukobwa ari, ahantu umukobwa ari yamaze kuba yagira n'ikibazo, kubera ko muganga yaje kumuhana kubera ko yamuhinduye nk'umusazi. Navuga ko yatumye ubwenge bwe buyoba, kubera ko ntabwo bufite balance. Urwango ngo rero nanjye ndazi kugenda nawe, namaze kugera ahantu aherereye. Icyo mbasabye nuko tuza kubana, tugendana gake gake. Cameraman umushyireho kamera, sinzi niba uri kumubona ahantu ari. Njye namaze kumubona, ndi kwibaza ese yibye amafaranga angana gute? Kuko namaze kumenya ko ngo yibye amadolari agera mu miliyoni 25. Numva miliyoni 25 ahita atoroka yizira mu Rwanda, byumvikane ko yazanye umupinda, yazanye ipinda, kuko ngo yaratangiye no kubaka ngo za Bugesera, afite amazu n'ibiki. Ariko ngo mu diaspora, niba ari umuzungu, muganga we yambwiye ko ngo aba muri Amerika, yaje kumufatira icyemezo, baraganira, amusaba ko yaza kumumuhanira kugira ngo nawe n'undi wese bimuhebere isomo. Uretse ko amafaranga yo uko byagenda kose agomba kuyamusubiza, n'ibyo bikorwa yari yaratangiye kubaka n'ibiki n'ibyo yari yaraguze, biraza kuba ngombwa ko abigurisha kugira ngo abe yasubiza amafaranga y'abandi. So reka tuze kugendana nawe rero, tuze kugendana nawe buri kimwe cyose tube twakimenya. Namaze kugera ahantu umukobwa ari, ni umukobwa ubona ko ari mwiza kabisa, umukobwa ubona ko ari mu ka dress k'umukara gasa neza, ariko ndi kwibaza ese byagenze gute? Ndashaka kuza kumwegera tukagendana nkamenya buri kimwe cyose. Icyo mbasabye nuko mukanda subscribe aho mumbona hose kugira tujye tukoza tubane. Uyu nguyu mukobwa mbe namugeraho menye ngo bimeze gute. Sister, bite se? Hey. Bimeze bite se? Oya. Ko mbona wataye umutwe se mu muhanda? Ntabwo nzongera kwiba we. Nese byagenze bite se? Ntabwo nzongera kwiba. Neza kuntera amabuye amaye. Nzongera kwiba. Byakugendekeye gute se? Ntabwo nzongera kwiba. Mvana ibyo bikapu. Baranyishe kunze ba Kigali News 250. Uyu mukobwa ngo yibye miliyoni 25, none byamugarutse neza. Wayiba neza, amafaranga yashyize he? Oya, ntabwo nzongera kwiba. Kubona umukobwa mwiza nk'uyu ari kwiba nabyo. Nzongera kwiba. Ese kuntera amabuye, kuntera amabuye? Ntabwo nzongera kwiba. Kuntera amabuye, mana we, ntabwo byoroshye. None se Nzongera kwiba. wibye iki? Wibye iki? Amafaranga. Oya, ntabwo nzongera kwiba, basi nimugende. Ngo wabaga muri Amerika? Oya, nabaga muri Canada. Muri Canada n'ubundi muri Canada ni muri Amerika ya ruguru. Ntabwo mbizi, ni abagome. Ntabwo nzongera kwiba. Wumvaga yari yarazanye ibifaranga, bati ngiye kuyobora Kigali ndabafite, none bigukozeho. Ntayo. Oya, ntabwo nzongera. Uza kubona uri mwiza, ubundi kuki wagiye mu byo, kuki wamwibye? Ntabwo nyine, oya, ntabwo nzongera kwiba. Baba we, bakunzi ba Kigali News 250, ntabwo bizoroha. Nzongera. None bigukoze. Niba unkoze ibi, ntabwo nzongera, nawe nzi impande, ntabwo nzongera. Ne amabuye, nanjye twaserera da, twaserera. Umva mubwire, ngeso nigeze kubwira. Uze unege ibyo bikamera byanyu. Ngo iki? Ibyo nigeze nkubwira ngo uze unege ibyo bikamera. Hano wibaga uri mu biki? Mama. Hano wibaga uri mu Ntabwo biki? nzongera. Wibaga uri mu biki? Unege buye, twaserera. Ntabwo nzongera kwiba. Ninde uba wababwiye ngo mwibe? Wowe ugize amahirwe, ugiye muri Amerika, ugezeyo akwiye witware neza, uzane amafaranga, uribye. Oya, ntabwo nzongera, ntabwo, abazungu ni babi, ntabwo nzongera. Kumbe ni umuzungu? Nzi ko uri umudiaspora nyine Oya, usanzwe. Namwibye miliyoni 25. None se none uhita ujya kwiyubakira ngo umva ngo Bugesera wari uyifite, ngo wari waratangiye kujya, ngo wari uyoboye yo, waraje abantu ngo bagurira amayoga, ngo ugura imodoka, ngo ugura ibiki. Ntabwo nzongera. Ese ubundi uba he? Mba ku muhanda. Umuntu ufite ayo mafaranga angana gutyo yibera ku muhanda? Kandi baransajije, baransajije. Ese arasara akabimenya? Arasara? Oya. Cyangwa ubu ninjye uri kubonamo umusazi? Ni cameraman, wasanga ari twe ari kubonamo abasazi, wasanga ari twe ari kubonamo abasazi. Ntabwo nzongera. Ntabwo nzongera. Uri mwiza gusa. Basi ni mu Wandavuriye. Dusaba imbabazi nde? Wa muntu. Wa muntu se ubikora? Nari ndi kumwe nawe, niba ndi kumwe nawe. Mbese wowe nimba tutari turi kumwe? Ndagukurikira, amenya aho uba ye, ndamenya aho uba nibyo wigira. Kabaye kabaye. Mombasa, Nairobi, bakabona umukobwa mwiza nk'uyu ufite Mombasa, Nairobi, ariko akajya kwibasha. Niko Amana nawe araranga, ararangarira umusazi. Asa, ubwo nkubise sha, twaserera, nuwambwira ngo wasaze ibyo bisazi, nanjye nabijanjabura umene utamenera ibikoresho nyine utamenera ibikoresho. Ntabwo nkuzi ibikoresho byawe, nta kintu ndabishoboye. Ariko ko wasaze Mombasa, Nairobi. Wasaze ko wasaze, ko nawe ngomba kumenya ahantu uba, ndagukurikira paka ndeba ahantu ugana. So, ugiye mu rugo cyangwa ako kuki Wandetse kandi wa kuki abasazi benshi basarira mu muhanda? Kuki abasazi benshi basarira mu cameraman? Kuki abasazi benshi basarira mu Abanyeshuri b'abandi ahubwo. Nk'aba bantu bateye amabuye byagenda gute aho? Okay, Nyabisindu, Kimironko, Nyabisindu, Kimironko. Uri kubitera, wamvuye inyuma ubundi we ko natakuzi. Uri ukuntu uri keza. Amerika uri kuyiyobora, umva, ukabakoramo akazi. Umuntu bazasara ataragura amashashi nk'abandi basazi. Nanjye ubu byanyobeye. Ariko nibwo gifatwa, nibwo gifatwa. Kuko muganga yambwiye ko uyu munsi aribwo byatangiye, kandi ni nawe wandangiye ahantu ari, arambwira ati: "We genda umukire ku karubanda." Niyo mpamvu wabonaga nguhamagara buri kanya, umbwira ati: "Banguka, banguka, tumushyire hanze n'abandi bibabere isomo." Agenda neza sasa. Agenda neza, cameraman nawe agira irari. Yabasha. Uri kubona Mombasa, Nairobi. Yabasha. Wayibonye? Kigali, Musanze, Musanze, Rubavu. Abantu nkamwe mwabuze icyo mukora muri Kigali. Nawe urimo urangira umucaka. Hanyuma wowe wajyaga kwiba se ufite icyo gukora? Hari imari ya sonibye. Hari imari ya sonibye. Ko wamutinya wamwegere. Ah, wowe wamwegereze ko uvugira inyuma y'igiti. Hari imari ya sonibye. Ase ubwo ayo mabuye ni ay'iki? Nayo gukubita abantu nkamwe babuzaga akamaro bakora. Aha none rero ayo mabuye, turaserera, turaserera. Ndahamagara muganga, mubaze ukuntu biri bugende. Ndahamagara muganga, ndahamagara. Ubwire abagabo. Ngese ndagahungu ko ndi umugabo. Harya ngo nari Nta nubwo ubizi. Ndakubwiye ko ni Narakwizeye. Abo wibye barahari, niyo mpamvu umeze uko nguko. Bari. So wagira ngo ubaye uri muzima waba umeze uko nguko. Umeze gute? Urabona ameze nkawe wirirwa wirukanka inyuma y'abantu nkawe. Si uri kumbonamo umusazi? Wowe warasaze. Bari kubona nasaze. Ubaye muri Kigali wabuze gukora. Nk'aba bana b'abanyeshuri bateye amabuye. None se wamvuye inyuma nkareka kwirukanka nyine? Ngende muri Nabo ni abanyeshuri. Abanyeshuri bafite icyo bakora. Ese urabona ibyo ndimo narabyize? Reka da, wese wasara. Reka, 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 nta mukobwa mwiza usara. Bazagira iwanyu, nzajya kubwira nyuma. Reka da. Ntabwo uri muzima. Rero birajaguye iyo ugeze saa 12 bihita bijagura ubu ngubu. Ibintu uri kuvuga ngo naribye ayo mafaranga, njye sinzi nuko amafaranga. Nihamagarire muganga, nihamagarire muganga mubaze ukuntu biri bugende. Alo, uranyumva muzehe? Uraho, uraho. Muraho neza. Ninageze ahantu wa mukobwa aherereye. Ni nakurangiye se umubonye? Rero nese biraza kurangira gute ko nakomeje kubona agenda atera amabuye abanyeshuri, yabasaranye, nanjye ubwanjye yansaranye, ibikoresho byacu yarabimenye, abamotari ari kubatangira? Ndi kwibaza biraza kurangira gute se? Ubu nta kuntu mwamugirira imbabazi? Oya, oya, we mwana wacu w'umunyamahanga twebwe. Nubu ari kunyirukanka nayo ari kuntera amabuye, ari kunyirukanka, ari kuntera amabuye. Ni imbaraga z'ababyeyi twamushyizemo, agendera kure. Ahubwo humura, ndakurinze, sinjye wakohereza umwana wanjye. None se turabigenza gute se ko mbona yateje akaduruvayi mu muhanda? Uriya munyamahanga yashaka kugira ngo yereke isi yose yuko yahemukiwe. Umwana w'umukobwa yasanze yajyaye bajya kureba muri Canada, akamuha akazi, bikarangira amwibye miliyoni 25 akaza mu Rwanda. Yambwiye ko aribyo yamaze kumpa, urabyumva? Amaye nka data. Yambaye 7000 Yakinyishe. by'amadolari, urabyumva? Ndabyumva. Ansaba yuko nzashaka umunyamakuru twese ukarubanda ngo nimba koko ibyo ngo nabyo nyabyo. Isi yose ntabwo dukora ibyo gusa sha. Ubanza utora, ufata agatongo nkwereka cururuke. Mfata agakoni? Fata agakoni aho ngaho. Akariko kose se ahubwo se aratuma ngafata arako mbona ariko nyirukankana muga, ariko yaranyishe. Kubita, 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 kubita mu gikanu. Mu gikanu arankundira se ko hano ya waretse nkagufasha ko ibintu ndimo ariwe bifitiye umumaro, waretse nkagufasha ko ibintu ndimo ariwe bifitiye umumaro Ay, nka data muga ko afite amahane menshi, ndamwegera gute? N'imbaraga z'abakurusha. Ndamwegera gute se muko? Akira amafaranga, akira andi mafaranga, akira andi mafaranga, nakamukubiseho muga mu bikanu. Urabona adacurutse. Ndi kubona ntazi ukuntu abaye. Ubu noneho agiye kukuvugisha, muvugisha, arakuvugisha, mubwira impamvu Aramvugisha, aramvugisha. Yego, aravuga. Muko bite? Byagenze gute? Byagenze gute? Hano ndi ni hehe? Hano ndi ni hehe? Uri mu muhanda. Kubera iki? Ndetse ntabwo uzi ibyo wakoze. Ibihe? Wabonye imbaraga zanjye sha, ndongera musaze. Nazibonye ko wamubabarira muga, ntabwo ari ngombwa ngo akomeze yirukanka. Ngo uriya munyamahanga nagira ngo nkwereke ko ibyo nkora byizeye, mwana wanjye, uranyumva neza? Yego. Mubaze icyayi umuti akikubwire. Wabitewe Iyi n'iki? Nakoze iki? Wabitewe n'iki? Kuki Ko ndi hano mu muhanda? Ziriya miliyoni zose? Basi nambabarire, niwe wabinkoze bino. Uranyumva sha? Maze iminsi ingahe mu muhanda? Urumaze, ntabwo ubizi, ntabwo uzi igihe byatangiriye. Oya. Ndetse ubu wararaga. Mubaze nimba muri Canada atahazi sha. Kandi yigize kubikomozaho, ariko abimbwira kubera ko yari afite ikibazo simbiha agaciro, kuko yigize kubikomozaho kare. Mubwiye ngo icyo kibanza yaguze nacyo kigiye gutezwa cyamunara sha muri ayo mafaranga. Oya, ntabwo wabinkora, basi mbabarira. Wibike sha, wibikire muganga bavugana, wibike. Mbabarira basi. Uzababarirwa n'uwo wibye sha, kuki se wamuteye agahinda sha? Ariko ntabwo, basi yambabarira basi, se niwe wankoze ibi ngibi. Ntabwo mbizi, mba munyamakuru, umva nkubwire sha. Yego, ndakumva muga. Nta mbabazi muhaye, reka mureke, umva nkubwire. Muga, mubabariye ni ukuri. Niyongera atari mva kuri uriya muzungu, ntacyo byakora, nzageza namara kuma amadolari yanasigayemo mani 10,000 nzageza. Ubikoze kugira ngo umwereke Umva ikimenyetso. nkubwire sha. Ko wongeye twamusubije, murabona atari marasara asa nanone. Ari kunyeganyega ukuntu, sinzi ibintu ari kwikora. Tugaruza ibyibwe, tutanga urubyaro, amasambu yabuze abayagura, amazu yabuze abayagura, umuvuduko w'amaraso, inyatsi n'izindi ndwara, aho uri hose turagufa. None se Umunyamahanga kari muri Canada se ntabwo twamufashije? Ahantu hose yaba aherereye ko yongeye agasara muga? Yego, icyo gihano tubizamuvamo ari uko Birangiye utamubabariye? Nayi nka data. Ntabwo namubabariye sha, umva nkubwire. Ndakumva. N'ibindi bisambo bijye bireberaho bagahungura, nyumva neza. Ndakumva. Kandi namwe abanyamakuru mujye muba ijisho rya rubanda, urumva? Ndakumva. Abo bahemu mureke mwana, imyenda azayambara. Ndakumva. Reka sha, ntakira abana. None se muga.